twarimo kugasusura kotifu urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye, tubanje kubasuhuza aho muri mu bice bitandukanye, tubifuriza amahoro y'Imana aho muri mwese mukurikirana agasusura kotifu cyangwa se ufunguye iyi video, turabigushimiye cyane. Kandi niba utarakanda subscribe, nubona ari byiza ukandeho ujye ubona ibiganiro byacu tubagezaho buri munsi. Njye rero nitwa Shosiane Iradukunda, nkaba nabateguriye umunsi ikiganiro cy'uburyo ushobora guteguramo ifiriti y'igitoki ariko y'ubundi buryo cyangwa se ukundi kuntu tutigeze tubereka mu mavideo ya mbere. Niyo mpamvu ndi bwifashishe igitoki cyonyine, nifashishe umunyu, nifashishe n'amavuta gusa byonyine, nta kindi kintu ndi buze gukenera. Ngiye gutangira rero ntabatindiye, mbereke uko ndi bukate kino gitoki kugira ngo duhite tugishyira mu mavuta. Ni aka video koroshye cyane, ni akantu ushobora guteka mu minota itatu kakaba kararangiye. Reka dutangire, mbereke. N'igitoki cyacu urabanza ukagihata, ukacyoza, ukagihata, warangiza ukagishyira mu mazi kugira ngo kigabanukeho ibi bintu by'umukara, kuko utinze hazaho utuntu tw'umukara twinshi. Tugiye gushyira amavuta yacu ku ipano, niturangiza dushyiramo cya gitoki cyacu twakase kwa kundi gishye, video yacu birangiye. Mwakoze kubana natwe rero muri iyi video ngufi cyane y'uburyo ushobora guteguramo agafiriti k'igitoki kameze neza, karyoshye kandi kameze neza nyine nk'uko namwe muri kukabona. Noneho kiriya gitunguru nagiye nyanyagizaho hejuru, iyo umaze guhisha agafiriti kawe ugikatiramo ugapfundikira, noneho ku buryo umuntu aza kurya ako gafiriti yumva harimo akantu k'uburyohe bw'igitunguru kandi ntakiriho, biba ari byiza cyane iyo uhishije nk'ifiriti ugakatiramo igitunguru. Rero mwakose kubana natwe muri iyi video ngufi, ushobora kubitegura nawe ukareba ukuntu biba bimeze neza cyane. Imana ikomeze kubarinda, mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi, tubagezeho ibiganiro byiza cyane. Imana ikomeze ibarinde. Njye na Shosiane Iradukunda, mugire ibihe byiza.